Murakoze, tubirijeho mwese mwiriwe. Dushima Imana yatuzukije amahoro, twebwe twese abangana gutya tukaba tugihumeka umwuka w'abazima. Imana ishimwe. Dushimiye ko tubaye ku munsi mukuru wa papa. Muratwihanganira, nari mvuze ngo dushime ko tubaye ku munsi mukuru wa papa. Imana ishimwe. Kuvuga papa biragoye mu mwanya mutoya. Ntabwo nabuze gusa papa, nabuze inshuti yanje magara, uwo nabwiraga buri kimwe, natakiraga, nabaga ntameze neza nkamubwira ati nsengera, akabikora niyo tutabaga turi kumwe. Ikindi kandi ndashimira Imana ko papa apfuye twarabonanye, yaraje hano. Nubwo yaje aje ku bitaro, ariko ndashima Imana uko twabonanye, kuko twari tumaze iminsi tutari kumwe. Ariko aravuga ati nubwo nje ku bitaro ino, ariko ngomba no kubana n'abana. Turashima Imana ko Imana yaduhuje icyo gihe gito twabanye hano, tukishimana nawe. Imana ishimwe. Kuvuga Imana ishimwe muri uyu mwanya biza bigora, ariko nituvuga ngo Imana ishimwe mutwikirize, kuko turakomeye. Amarira ntiyabura kubera ari umubyeyi wacu, ariko kubera Imana twamenye kandi twizeye turakomeye. Ndibuka hari ku munsi wo kuwa gatatu, mu kwa gatanu, sinibuka itariki. Nari ndi mu Rwanda ejo bundi, nje ahantu gusenga mu cyumba. Ngezeyo dusenga Imana, Imana irambwira ati, nako n'umuntu yavugiyemo iramubwira ati dusengere umubyeyi wawe iyo ari. Uwo munsi ndasenga ngira ngo Imana yanyumvishe. Ibi bimaze kuba, kubera nje nari nzi ko nasenze kandi Imana yanyumvishe, abantu barariraga mu rugo, nije wabahozaga. Mu ijoro ryo kuwa gatandatu, umushenge yarariraga, nkamubwira ati komera, muzehe arahari, kuko nzi ko Imana ntabwo yaduhemukira, kandi icyo Imana yavuze izagisohoza. Turashima ko Imana yahisemo ko biba gutya muri iki gihe, muri uyu mwaka. Imana ishimwe. Turavuga papa mu ncamake, nubwo ibyiza by'umuntu utabivuga mu munsi umwe cyangwa mu masaha ngo birangire, ariko turamuvuga mu ncamake. Tuvuka twavutse turi abana benshi, ariko tukiri abana batatu uko dukurikirana turi bakuru, tukiri bato cyane. Muzehe yadutoje gusenga. Mu rugo turi abana batoya twakoraga amafunguro y'umunsi wo kuwa kane mu ijoro, kubera twaba turi abana batoya. Muzehe akavuga ati: "Dusenge nihagera saa 6 z'ijoro, mwebwe mujye kuko muri abana, ntabwo mwokwihanganira inzara ngo buke." Tugasenga, twageza saa 6 papa akavuga ati: "Nimujye abana baje." Nubwo dusenga Imana, twinigira Imana, ariko n'umubiri urakenewe. Twakuze muri ubwo buryo bw'amasengesho. Muzehe yarasengaga kuva mu gitondo na nimugoroba, tatora abo basengana, agasengana n'abakuru, agasengana n'abatoya, kugeza aho twakuze. Muzehe dusanga azatanga inka y'umukutano wo mu kwa munani. Turakura kugeza twe tuvuye mu gihugu, turamusiga, ariko aranabikomeza. Muzehe yakundaga igihugu, akavuga ati: "Bana banje, niyo muzagenda nzasigara mu gihugu." Ni nako byagenze, yarasigaye. Navuga uko ari abantu bose baje, nubwo atari bose, ariko yarasigaye aguma mu gihugu, ni nacyo apfiriyemo. Turamushimiye kuba yaratubyaye, turi umuryango munini mugari, akatuzana ku isi tukamenya Imana bimuciyemo. Turamushimiye cyane. Nubwo atari hano uno munsi, twizeye ko ari kutwumva. Kuko yadutoje Imana kandi akadutoza gusenga. Ndabizi ntabwo azigera yicuza nubwo atari hano. Tuzamubera aho atari, tuzamubera abana beza kuko yadutoje, kuko twari duhoze. Ikindi kandi, turashimira abantu bose baje kudufata mu mugongo kuva bakicumva bino biba. Abo tuzi, abo tutazi, abari baziranye na papa, abakoranye nawe, abasenganye nawe iminsi yabaye hano, abasenganye nawe muri Congo, abasenganye nawe mu Rwanda, abatwandikiye message twarazibonye zinshi, mwarakoze pe. Nubwo tutaramara kuzisubiza, ariko turabizeza ko tuzabasubiza. Twabonye ihumure ryanyu, mwarakoze cyane. Turashimira umuryango w'Abahiga ku isi yose, turabashimiye. Muri intwari mukaba n'intwarikazi, mwarakoze kuza kubana natwe mu bihe bitari bitworoheye. Mwarakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Turashimira Abahiga mu nzu ya Muhinyuza, mwagize neza pe. Abahiga bose baba hano muri Nairobi, mwatubereye ababyeyi, abandi batubera bakuru bacu, abandi batubera abana. Turabashimiye, turabashimiye pe, bivuye ku ndiba y'umutima, turabashimiye. Turashimira Abanyamurenge bose baba muri ino Kenya, abo tuzi n'abo tutazi, baje kudufata mu mugongo, abo muzehe yarashamikiyeho bose turabashimiye. Dushimiye ko ba Muyomba, turabashimiye cyane. Murabona uko dukuze, ariko bazadufata nk'abana. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Dushimiye kaka ubyara mama uba hano, afite intege nkeya kubera umubiri, ariko akicumva bino yaje kudukomeza, turamushimiye. Tushimiye ba nyirarume wa muzehe aho baherereye bose, abo tuzi n'abo tutazi, abatwandikiye bakatwandikira bwa mbere, turabashima, Imana ibahe umugisha. Dushimiye Pamukuwa, uwo muzehe arakurikira. Ibi byabaye ari ino, ariko abona atari ngombwa gukomeza kwicara iyo yari ari. Aza kutwihanganisha, turamushimiye. Yakoze urugendo rurerure ruruhije, rurimo n'umubabaro bwo kubura umuvandimwe, akabura n'inshuti ye magara. Turamushimiye kuba yaraje akaza kudufata mu mugongo. Dushimiye Uncle Rugamba nawe waje kudufata mu mugongo. Ndabizi ni umuvandimwe wiwe, ariko yabonye bino baravuga ati sinareka abana ntaje kubareba. Turamushimiye cyane, Imana umugisha. Turashimira Uncle Sebineza avuye mu Bugande, Imana igumugisha. Ndabuzi wabuze inshuti, wabuze umuvandimwe, ariko nawe turakwihanganisha kandi turagushimiye kuba waratoye urugenzi ukaza hano, kandi wari uri mu Rwanda. Turagushimiye. Turashimira mukuru wacu atambuke hano imbere, mushimire. Ndashimira mukuru wanjye, ntabwo tuvukana mu nda imwe, ariko ni mukuru wanjye, niwe nakuze nsanga mu rugo babana na papa na mama. Araturera kugeza ku mwana wa 5 abona gushakwa. Ndagushimiye ko wigomwe byinshi ugasiga abana, ukabona uko bitoshoboka ko dukora ikiri udahari ukaza. Ndagushimiye cyane, warakoze. Ndabizi nawe wabuze inshuti, wabuze umubyeyi papa, ariko ukomere wihangane kuko natwe twakomeye. Ndashimira Pamudogo tubana no kwa musore, ubusanzwe hari umubyeyi wacu niyo twari tubana hano, niwe watumenyeraga buri kimwe ko umubyeyi nyine turi kumwe hano. Ndamushimiye, yaratureze aradukuza kuva tugeze muri kino gihugu, tukaba tugeze aha tugeze. Aho muzehe yagarukiye turi muri Kongo niwe wahakomeje, araturera hano muri Kenya. Turamushimiye. Ngaruka kuri Pamukuwa, turamushimiye kuri buri kimwe yakoze kuri twebwe. Yakoze byinshi gukorera abana biwe kuko turi abana be, aho papa atabaye yarahabaye. Ndamushimiye cyane. Turashimira Uncle Byiringiro, nawe yakoze byinshi kandi babikoze papa agihari, ntabwo binubaga. Papa abahamagaye, wenda yabuze kino cyangwa se umuvandimwe yabuze iki cyangwa se umuntu ashaka gufasha yabuze iki. Turabashimiye bose. Ikindi nshimiye abantu bose basenganye na muzehe hano muri Kenya. Muzehe aza hano muri Kenya yasanze nkikiga, bukeye ntangira akazi, ariko umunsi naruhuka, wa off, muzehe akambyutsa mu gitondo saa 12. Tubyuka tuje gusenga, amubwira ati papa indi minsi nza mbyuka mu gitondo kare nkaja mu kazi, Pasi wareze nkaryama, nkabyuka nka saa 2 tukagenda. Akambwira ati: "Mwana wanjye, gusenga ni kare, ngwino tuje gusenga, uragaruka uryame." Papa niwe muntu twajanaga ku musozi, kandi murabona uko ndi umwana mutoya, ariko twashika papa tugasengana, tukamara nk'isaha 2, akambwira ati: "Taha wowe, ndasigara." Ubwo nakubyuka akadusengera, nubwo bwaba ari mu rugo yagazaga. Papa niwe wari urwaye, ariko yagezaga saa 9 yicaye ari maso ari gusenga. Turashima Imana ko imuhamagaye muri ubu buryo, kubera ko yaragwaye cyane, arabagwa, ariko Imana ntiyabona uko wenda agomba gupfira ku iseta, akabona uko ari ngombwa ko apfira mu gihugu kandi atagwaye, ari muzima, yarakize. Turayishimiye kuko ariyo mugenga w'ibihe, niyo izi imenya ibyo gukora. Nubwo turi kurira gutya, murabizi umuntu utaguye areka kurira umubyeyi we cyangwa umuvandimwe we, ariko dufite ibyiringiro ko papa yagiye mu ijuru bitewe n'imirimo yakoze. Yatangiye gukora imirimo kera tutaranavuka, naho twavukiye akomeza kuyikora. Turamushimiye. Papa tumwifurije iruhuko ridashira. Sawa, arakoze Kamariza. Reka twakire umuvandimwe Bizimana, kandi turasaba abantu basigaye bagerageze gukoresha umwanya utari munini kubera impamvu z'igihe. Mwiriwe, banyita Bizimana. Uyu ni umuvandimwe wanje twakurikiranaga. Narabivuze ubushize, mu Rwanda namenye ubwenge nsanga turabana, nsanga turakundana, turakurana, imirimo yose twarayikoranaga, twarahoranaga ahantu hose. Ndagerageza kuvuga utuntu dukeya ntavuze ubushize. Umugabo w'abatwari witwa Munyarukundo, ngira ngo afite mukuru wiwe hano witwa Gahota Prote, yari yaramwise izina ngo ni Shakoshi, ngo ni Sakame. Donc nje nawe ntitwasiganaga, akamwita Sakame yanje. Donc mu buryo nta hantu wombonye ngo abatahari. Kandi bigoye ku bantu bakurikirana kuko baza bagirana amakimbirane, ariko we yarinje nkaba we, niko nza mbyumva. Nuko nyine tutabashije gushorerana ngo tujane, ariko ni nkuko byari bimeze. Mu 2019 yaragwaye, ibindi ndabisimbuka, byinshi narabivuze. Arangije kugwara ndamubwira ngo nashake inzira ze kwivuza, kuko yaravugaga ngo yagwaye, nkumva nanje nagwaye, nka kwa kundi ko abantu b'amahasha. Noneho nkamubwira ati: "Sasa kugira ngo umpeshe amahoro nanje, ngwino uze ku bitaro." Araza ku bitaro ngo agere i Burundi. Desire ari hehe? Desire ari hano? Desire Desire yari i Burundi, ujya wundi ujya amazina yawe. Desire yari i Burundi mu nkambi, n'ubu umugore wiwe niyaba nguyu. Uyu nawe yakuriye mu wiwe, arangije umugore wiwe atabana aja kumugwaza mu bitaro i Bujumbura. Aramugwaza, akambwira ati: "Sasa hari umukazana wanje niwe ungwajije, kandi angwajije neza pe." Noneho kamanza ngushimira Imana iguhe umugisha, kandi udushimirire n'uwo mukazana wacu. Noneho buca bamubaga, kubera kuko kubagwa abantu bose barabitinya, kandi yari afite indwara itoroshe. Ansigira audio, nza ntekereza sinayisevinze kubera agahinda yanteye, ariko none yari nk'iminota 10 n'imisago, avuga ibintu byose anshimira, ngo arangize anyiregaho, ngo arangize aransezera. Noneho ndabona ati: "Se bino bintu byose uvuze uganasezera, kutavuze ahantu ugiye gusiga abana?" Arambwira ngo aho abana bari bari n'ubundi niho bazoguma. Muri kubyumva? Hanyuma ndambwira nti: "Warwaye ga, noneho warembye, tugishoboye kubahingira, tugishoboye kubakorera. None ga ngwino uze mu nkambi kumwe n'abandi tuza, cyangwa ahandi hantu uhisemo tuzagutunga." Ntiyabyemera kugeza igihe twafashe umwanzuro wo kumukuraho abana, turabazana. Turangije kubazana, tugira ngo none ntazicara abana bose bari ino abakuru, ariko nanone arakomeza yibera mu gihugu kugeza uno munsi. Turashimira umuntu w'umugabo nk'uriya ufite ibintu bimuranga biteye ubwoba kandi bikomeye. Yagaze agira umunsi yanezerewe, akaja ku rubuga akaturirimbira, akatwandikira ibipande, hakaba n'umunsi atubwira ngo iki ni igihe cyo gusenga twese umuryango wa muzehe, tugakora amafungo, akadukoresha amafungo tugasenga, cyangwa akamusore bakadukoresha amafungo tugasenga. Kandi si bo bakuru, kandi si uko natwe tutazi Imana, ariko nyine haba umutwaro w'umuntu. Yari umuntu udusengera twese twese uko tungana, akatuvuga mu mazina twese twese uko tungana. Ubushize twamaranye icumweru ku Gisenyi, tubana mu cumba nawe, nicura ngasanga karavuga kuri za ruga, nicura ngasanga karavuga kuri za ruga, tugasenga, tukaja kuryama, tugasubira tugasenga tubyutse. Ariko ya masaha yandi naza nicura nkumva umuntu ari muri kandi acecetse. Ndamushimira kuko yabonye Imana ayerekana abandi bantu. Reka nshimire abantu nicare. Turashimira umuryango wacu uhereye kuri papa. Nza ntekereza kuko ibintu byinshi abantu bagenda bakora ari papa na mama twagiye tubikuraho. Papa ari mu bagabo bakeya. Umunsi umwe abagabo babiri, umugabo w'abanyabyinshi n'uwundi ntibuka izina rye cyangwa umurara we, bahuriye mwacu baje gusaba inka, ngo barangize umwe aravuga, arangije kuvuga undi yamavuga ngo cyari kinzanye uwo mugenzi wanje yakivuze, none ga sinkivuze, ubwo nzagaruka ikindi gihe. Barangize baja kubereka aho baryama, ngo buce mu gitondo arambyutsa, arambwira ngo tugende mu biraro, ngo nshorere bano bagabo, nimara umwe muhe gwanaka, undi muhe gwanaka. Muri make Rwizigura naho abikura. Turashimira ababyeyi bacu. Ababyeyi bacu babaye abamarayika bo mu isi, turabashimira, badutoje umuco mwiza. Nabibwiye pasiteri nijoro, ndamubwira ngo ababyeyi bacu bose mwatureze neza, turabashimiye. Tugire ubwoba bwo kubirata ahantu hose, aho ariho hose tugeze. Imana ibahe umugisha, ubashimire n'abo tutazobona. Ndashimira abantu bari muri Kenya babanye n'abana, ndashimira abavandimwe bacu, ndashimira bene mama wacu, ari abakobwa ari abahungu batabaye, bamwe bavuye kure, abandi batuye hano muri Kenya. Ndashimira kwa ba Muyomba, abasita bose, mwarakoze cyane, babyara bacu. Ndashimira abo tuvukana kwa Buhiga bose uko bangana, ukamanuka ukagera hasi, Imana ibaha umugisha. Sinabona amashimwe nobashimira. Ndashimira ba Mushenge, mwacu twavutse turi abahungu 7 bakurikirana, nta mukobwa. Noneho Bamushenga bari bo baba bashiki banje, kandi ni nabo batureze. Ndabashimira cyane. Nza numva ko nkunda bashiki banje, ariko nabo mbakunda. Ndabashimira cyane. Ndabizi babuze umwana wabo bareze, bahetse. Imana ibaha umugisha. Ndashimira abantu bari muri Amerika mu ma states menshi, inshuti zanje. Ndashimira abo duturanye babaye mu rugo iwanje naje. Ibi byabaye maze iminsi 3 nageze mu Rwanda, ariko baba mu rugo kugeza n'uyu munsi. Ndabashimira mu by'ukuri, baduhaye amafaranga, baduhaye umwanya wabo, baradusengeye. Aho muri mwese ndabashimiye, Imana ibaha umugisha. Nanone sinokwibagirwa gushimira Kamusore wabaye umubyeyi w'abana aho twese tutari, akomeza kubana nabo. N'iyo abasize tuba tuzi ngo abasize mu maboko meza hamwe na madamu wiwe. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ndashimira mushiki wacu Koga, ni umu best friend wanje, ni umushuti wanje wa wundi magara, kandi mukundira indangagaciro zinshi cyane agira. Imana imuha umugisha. Ndasoreza ku itorero rya Zion. Umushumba nawe ni inshuti yanje, niwe mutekereza ko ari we muntu nabwiye wa mbere hano muri Kenya ko Guzgura yapfuye. Mfite barumuna banje n'abashiki banje. Ni umuntu dusangira buri kantu kose, tuvugana amasaha karibu yose. Nzi byinshi kuri we, azi byinshi kuri nje, atari uko tuvukana gusa, ariko ari uko turi n'inshuti zikomeye. Imana ibaha umugisha. Mu by'ukuri mwatweretse urukundo, Imana ibagasanire. Sorry twatinze, ariko mwihangane. Murakoze cyane. Hariho shangazi wateguwe, nawe uribuze kuvuga, natambuke. Imana ishimwe. Naje ngiye kuvuga, ndavuga akanya gatoya. Nshimiye Imana ko tubaye ku mwanya mwiza wo kurangiza kwa Rwizigura. Rwizigura ni umwana wacu twareze, yavutse duhari turi abantu bazima bakuru, turamurera kugeza natwe tugiye twubaka ingo zacu. Mu kuvuga kwa Rwizigura na Bizimana bari bameze nk'amashi, bavutse bakurikirana vuba vuba, turabarera kugeza natwe twubatse. Rwizigura yakoze imirimo y'Imana myinshi kandi myiza kuva mu bwana bwiwe. Nta kosa twagaza tubona kuri Rwizigura habe na rimwe. Ndashima Imana kuko abana bacu bamenye Imana. Yamenye Imana akiri umwana kugeza kuri uyu munsi arangije. Yakoze imirimo myiza cyane. Aba basengereza banje baramfashije mu bintu byose, baramfashije mu kwigisha abana, ntacyo batakoze kugeza abana bamwe barangije ishuri bahaye bamufasha. Ndashima Imana ku mirimo myiza yakoze. Ni ukuri yakoze imirimo myiza kandi myinshi kugeza n'uyu munsi. N'uyu munsi niwe uri kumwe n'umutware wanje, yamukoreye imirimo myinshi, niwe bari bateranyije n'inka, yamugiriye neza. N'ubu ndabona kuko niwo munyu yari kugura zenda bari bafatikanyije kugira ngo buhire inka. Ndashima Imana kuko Rwizigura Imana yamujanye ari umukiranutsi w'Imana. Yakoze imirimo myiza, yakoze imirimo myinshi, yakoreye itorero rya Gitasha, yakoreye umuryango wa data wose, nta na kimwe atakoze. Ndashima Imana kuko Imana imbuto yeze ntiyareka gusarurwa. Umuntu w'intungane ntazakunda kuba mu isi, ariko Imana yemeye kubona ngo ijane Rwizigura, ni umwanya wiwe wari washitse. Kandi murakoze. Ndashimira Bizimana nawe yavuye mu ahantu nyine kure, kandi nyine ibi ngibi biba ari hariya. Uyu ni umuteguro w'Imana. Imana yabonye kuko ibi bintu bikwiriye kuba ari kumwe n'umubyeyi wiwe. Ndashima Imana kuko yamufashije nyine akaza, ibi bikaba ari hariya mu Rwanda, akabana n'ababyeyi biwe. Twebwe nubwo tutahagiye, ariko yaduhagarariye twese mu mwanya wacu. Imana ishimwe kuko twese twabaye kuri uyu munsi mwiza wa Rwizigura wo kurangiza. Ubundi mwifurije iruhukiro ryiza, kandi ubundi nshimiye n'abana be kuko bakomeye. Agira abana beza kandi abana bitonda, abana batoshejwe nyine gusenga kuva bakiri batoya, n'ubundi ku mubano n'uburebure bwabo ariko ni batoya. Ndashima Imana yabakomeje. Twaba twejeje kuri uyu munsi. Imana ishimwe. Ubundi ndashima kuko Imana yafashije nyine ababyeyi biwe bagakomera, bakabasha no kuvuga. Ndashima Imana yabikoze, Imana ihabwe icyubahiro. Nshimiye n'abasita mwese, Imana ibagirire neza, ibaha umugisha. Ba Nyiramagwizigura ni abantu beza, abasita ni abana beza, Imana ibagirire neza. Nshimiye umuryango w'Abahiga, Abahiga ni abantu beza mu rugo rwa data, si ukwihaya, ndabizi kuko mu rugo rwa data ari abana beza kandi bakundana bose. Imana ibaha umugisha, murakoze. Sawa, reka dusoreze kuri ka musore. Murakoze cyane. Amagambo yose bayavuze. Reka nshimire abantu, tutaza kubatindira wenda, ariko umuvandimwe mu kuri guhari nomuvugaho ibintu byinshi bikomeye, ariko ndashima Imana kuko yaguye mu gihugu aribyo byari ibyifuzo bye. Kandi mbabwize ukuri, turahumuritse, turahumuritse, turakomeye, dufite ibyiringiro, turashima Imana. Babimbwiye ndi mu giterane, ndimo mbwiriza Rongayi, ngiye kuza ndi mu modoka, numva ngize nk'agahinda, ngiye kurira, numva umutima umbwira ati: "Ese Gwizigura ko ubonye umeze gutyo, ko yokugaya?" Babwize ukuri kose, nahise nkomera, ndakira, mba muzima, kuko twatuye ruguru cyane. Iyo abakecuru n'abandi bajaga mu murima, hari ukuntu yakandaga ku kigori ngo yumve ko ceze. Umutima urambwira ngo abantu benshi turacari imibeya, niko umutima wambwiye. Ntiturera, Gwizigura niwe yasanze ko ameze neza, iramutwara. Rero dushimiye Imana, amen. Ndashimira abantu, ariko abantu ni beza, abantu ni beza, ni beza pe, nibwo butunzi bukomeye. Mwarakoze kutuba hafi, bimaze kuba abantu baraje baraduhumuriza, ni ukuri turabashimiye cyane. Ndashimira itorero ryacu rya Zayoni, Imana ibahe umugisha, mushumba, staff yose mukorana n'abakristo, mwatweretse urukundo, Imana ibagirire neza, amen. Mwikirize, ni ukuri mwikirize rwose. Ndashimira ndetse n'itorero twakoreyemo umunsi wa mbere rya Manahimu, Imana ibaduhera umugisha kuba baraduhaye ikibanza. Ndashimira umuryango wa Buhiga Kasarani Kenya, ndetse n'umuryango wa sogokuru Kirayi, ndetse n'umuryango wa bugufi wa papa, Imana ibagirire neza. Ndabashimira bakuru bacu, ni abantu b'abagabo beza cyane, Imana ibagirire neza. Sinzi ko sijue kama kuna jirani wangu umekuja, kama shosho wako hapa ama msichana wake ama majirani, mnawezi kuja. Majirani mkuje, kujeni. Fred, kama mko hapa mnawezi kuja, niseme neno moja mkiwa hapa. Reka wenda mbarenge. Ndashimira umubyeyi uducumbikiye, niwe nyir'inzu, umubyeyi mwiza cyane, tubanye neza, ndamushimira, Imana imuhe umugisha. Ndashimira undi muturanyi Baba Elvin n'abavandimwe be, mukuri guhara ukuntu tubanye uzugiraho none ni bene Gipara, kandi uko mbabwiye ukuri kose, nibo Banyakenya bakingura inzu ukinjira mu cumba buri kimwe cyose. Niyo ngiye nzamuhamagara nkamwicaza mu rugo, nkamubwira ati ngusigiye urugo. Abana bazakora ikosa akabahana, akambwira amakuru y'urugo. Ni umugabo tubanye nk'umuvandimwe, twonse ibereremo. Ndamushimiye cyane, Imana imuhe umugisha. Ndashimira abantu bakoze mu gikoni, sinabona uko nabivuga, abavandimwe baramu bacu, ba mamudogo, ba shangazi, abakazana bacu. Maze gukura mfite abakazana, mwarakoze. Muramu wacu mukuru Nyamahigwe, Ndagushimiye, uri intwarikazi. Kuva umunsi batubwira ku cyumweru yaje mu rugo kugeza uyu munsi itarasohoka. Ndagushimira mama, Imana iguhe umugisha. Ndashimira Nyantonesha, muramu wacu dukunda cyane, ukunda umuryango, Imana ikuduhera umugisha. Famille Ruboneka, ndabashimira. Famille Nguwe neza, Imana ibahe umugisha. Uncle Ndengera, sinzi ko ari hano, ndamushimira cyane. Nari mureze mu bana nari mfite, ejo bundi turamushingira. Ni uncle, ariko ni umuntu w'umugabo kabisa, umugabo. Ndagushimira uncle, Imana iguhe umugisha cyane. Ndashimira umuryango wa Reverend Eric, Imana ibaduhera umugisha. Mushumba, kuva ibi byaba ntarava mu rugo, turabana, akadusengera n'umudamu, Imana ibaha umugisha. Ndashimira umuryango w'Abayumbe, niwo mbarizwamo, n'abavugabutumwa, Imana ibaduhera umugisha. Abavandimwe, mwarakoze, ni ukuri, mwarabonetse mu rugo muri benshi, Imana ibaha umugisha. Ndashimira abanyamuhana wa Kasarani, chairman, nimba muri hano, nibo batugezeho ba mbere, Imana ibaduhera umugisha, mwarakoze cyane. Ndimo nsoza, ndashimira umuryango wa papa, kuko nabivuze, bakuru bacu ndetse n'ababyeyi. Twavutse mu rugo turi abana 10, babiri bamaze kugenda, dusigaye turi 8. Mbabwize ukuri, uyu muvandimwe wagiye, hari ukuntu abantu bavukana ariko mukagira ubushuti burenze. Iwe yari inshuti ya buri muntu wese mu rugo, kandi akangana n'umuntu wese. Ubu aheruka hano, twaraganiriye, kuko yajaga gusenga, bamubwira ikintu Imana yavuze, akaza kumbaza ati usengere kino kintu wumve uko Imana ikubwira, cyangwa se akaza kumbaza Imana kiravuga gute ku bijanye n'ibya ruguru umuryango. Mbere yo kuvuga ikintu ku rubuga akanandikira mu gikari, ufite umwanya tuzosengesha umuryango. Ubwo nibwo bwari ubuzima bwe. Ariko turimo tuganira, naramaje tese inka zashize umaze kugaba inka zingahe? Arambwira ngo izo yibuka ni 71. Ndatangara, mubaza abana yishuriye amashuri, arambwira ngo ni benshi tiyobamenya, abo yareze mu rugo iho nobamenya. Ariko ndamushimira cyane, adusigiye abana, ni ukuri nta bwoba dufite, abana bari abacu, kuko naramwinginze reka kugenda, uriya muryango wenda tuzobona ukuza. Arambwira ngo iwiwe ni ruguru, ngo hano ni iwanje, ngo kandi abana bose mfite n'abanje. Rero ndabizi kuko aho aryamye araruhutse, ariko nitwe dusigaye mu rugendo. Nagira ngo nshishikarize abantu bose, mbabwire ati mukomere, ni ukuri buri muntu wese yitekerezeho arebe nimba ahagaze neza. Hanyuma abantu mwatwandikiye, twabonye uburyo bwo kubasubiza mwese, kuko ngira abantu benshi, message 3,000 utiwozisubiza ngo bikunde, ariko narabibonye ko munkunda. Abantu baduhaye amafaranga, abantu batugereye mu rugo, abantu batuganirije, abantu baduhamagaye, mwumve ko tubihaye agaciro, Imana ibaduhera umugisha. Ndimo nsoza, nari mvuze ko nshimiye umuryango wa papa, abavandimwe baramu bacu bari hanze, Imana ibaduhera umugisha, baradukunda, bari mu Rwanda, ndetse n'umuvandimwe uri muri Kongo, nyina w'aba bana, inshuti yacu cyane. Ndashimira umuryango kwa ba Muyomba, mwarakoze, Imana ibaduhera umugisha. Ndashimira kwa ba data bukwe, ababyeyi ba mukuru wacu, abasama, mwihangane. Ndabizi ko mubuze umuntu ukomeye, ariko mukomere, turacariho, tuzabana neza, kandi ni ukuri. Mwihangane cyane, tunabashimira. Abantu mwese mwaje kudufata mu mugongo, ndabashimiye. Imana ibaduhera umugisha badukurikiranye. Nanone ndashimira petit frère Nkuruziza. Amategeko nyine ni amategeko, ariko yari yohereje umuvandimwe we ngo aze mu kiriyo, ariko ndamushimira cyane. Nanone nk'uko umuvandimwe yavuze, hari umukobwa we. Nimba mugize umutima mwiza nk'abakirisitu, umwana wavuye na Kivale aje mu kiriyo, nko kwihangana agakoresha umunota umwe cyangwa ibiri, basi akazosubira yamerewe neza, kuko ni benshi yareze bari hano botambuka akavugamo umuntu umwe. Mwaba mudufashije rwose, murakoze. Okay, sinzi ubusabe nimba abantu babwemeye. Ubundi gahunda uko iteganijwe murabwemeye? Sawa, natambuke nawe akoresha umwanya muto ushoboka. Bwana asifiwe. Shima Imana kuba tugeze sawa. Abana barumvise batambuke hano. Shima Imana kuba yaramboneye umwanya mwiza wo kuba ku munsi mukuru w'umuvandimwe wanje kandi ari n'umubyeyi wanje. Imana ishimwe. Imana yarandongoye aho naciye. Hari benshi bahaguye, ariko nje Imana iramfasha ndahuruka amahoro. Imana ishimwe. Ubundi nshima Imana kuba mbaye ku munsi we wa nyuma. Uyu tuvukana hatatu, ariko hakane niho nza mbona hakomeye cyane. Umuryango w'Abahiga ni mubyara wanje kandi akaba muramu wanje, amubasita akaba umuhungu wanje. Ahanini nari mvuze hakane yari umubyeyi wanje, yarandeze imyaka myinshi cyane. Ni ukuvuga ngo nageze mu wiwe afite abana batatu, murumva we yarasize navuyemwo afite abana 7. Ndabarera tubana neza cyane, nabaye nk'umwana wiwe w'imfura. Yadutojeje gusenga kuko uwa mbere yabivuze, ubuzima bwiwe bwose n'ubwenge bwiwe bwose yari yarabishoye mu bumana. Amen. Ubundi kandi yari umuntu mwiza, sinubisubira ngo cyane kuko babivuze. Ni ukuvuga ngo iyo myaka yose yageza nishurira buri kimwe cyose yageza agikora. Niwe muntu wangejeje mu mujyi wa mbere. Umwaka wa 6 yarambwiye ngo manuka uje Bujumbura, ariho uja kuwigira. Urumva yari umuntu mwiza cyane. Ubundi ndashima Imana kuko nasanze abana bakomeye. Narashitse nanirwa kwihangana, abana barankomeza. Ndishima cyane mbona abana bahaye batera intambwe mu kirenge cyasi. Amen. Ubwo mubona abana bameze gutya bakomeye, ni ukuri baratojejwe, bari bafite umubyeyi mwiza cyane. Amen. Ubundi kandi ni ukuri yarakunda gusenga. Ni ukuvuga ngo abasenga Imana bose bo mu cyo hagati, abambaji bose bari bakibamo ni mu wiwe bari baba, kandi nabo bakamukunda cyane. Hakaburi yabura umwanya yaragira akazi yageza akora, akanyandikira urwandiko akambwira ngo wewe ugende ujane runo rwandiko urunshirire mu mbaji uyu. Karujana mu mbaji, yamara kurusoma tukazana nawe, kubera ko nabo bari inshuti birenze. Ndangiza ndabona amasaha y'aha ngaha ateye ubwoba, ibintu byose titwoba tukibivuze. Ngo ndabona abantu bajagaraye cyane. Ndangiza ndashimira umuvandimwe wanje Nkuruziza, twarabanye dupanze mu bwo turi babiri. N'ubundi niwe wampaye ibyangombwa binzana aha ku munsi wa nyuma umubyeyi wacu. Ndamushimira, Imana imuhe umugisha. Sinari kuva mu Bugande n'amaguru ngo mpuruka, ariko ndamushimira umuvandimwe wanje wagize neza, ahari Imana imuhe umugisha. Ubundi ndashima Imana ko abana bakomeye kandi bameze neza. Tumwifurije umuzuko w'abera. Sawa, murakoze. Hari abantu benshi barimo bambwira ngo bashaka kuvuga ariko ntibiri bukunde. Reka duhamagare ba sebukwe mu gihe barimo baza. Hari umuntu ka musore yibagiwe gushimira, n'abatambutse iryo shimwe, hanyuma ba sebukwe bagwizigura bakomeze batambuke. Murambabarira, umuturanyi wanje Kagabo, sinzi nimba ari hano, ariko nizere ko hari n'umudamu we. Ndabashimira, Imana ibaduhera umugisha. Byanciyeho kandi nari nabyanditse. Muhabwe umugisha n'Imana kuri buri kimwe mwakoze ku bwacu. Imana ibaduhera umugisha. Ubwo basebukwe bari buze kuduha umuntu umwe kugira ngo tuze gukomeza n'izindi gahunda. Murakoze. Reka abagunga mwese muze guhaguruka.